Umugabo w'iwacu yibye miliyoni y'abazungu. Abazungu bari gufotora, bayabonye amashakoshi yabo, amafaranga yari arimo aba arayabonye, arayaterura, arayirukankana, arayareba ati: "Aya ndayabika he? Aya ndayabika he?" Ageze iwabo aba ngo hari ahantu banikaga inkwi cyitwaga urusenge, aragenda ayapfunyika mu gapapuro, ayashyira ku rusenge hejuru aho banikaga inkwi z'iwabo. Asohotse ageze nga hariya ati barayabona. Asubirayo, aba arayakuyeyo, ayajyana aho baterekaga ikibindi kirimo amazi, aracukura, ashyiramo, aterekaho ikibindi. Aba aragarutse, arebye abona turiya dutaka, ati bararebayo. Aragaruka, ayakurayo, aba arayamanukanye mu masaka, mu itumba ry'amasaka arayamanukana. Ageze nko mu ndego ya gatandatu, aracukura, arayahamba, aratwikira. Aba aragarutse, araza, ageze hirya y'isambu, arebye aho yanyuze, abona hari umuraho, baraheraho bayagereho, ati ishano riraguye. Abasubiye. Abamubonye batari ko uyu muntu yabaye iki? Uyu muntu yabaye iki? Kiriya kintu ari kuzengurukana ni igiki? Yaje aja ku rusenge, arahava aja munsi y'ikibindi, arahava aja mu masaka, aragarutse, iki kintu ari kwirukankana ni igiki? Aba yikozeho, baramukurikirana bati wabaye iki? Basanga yikoreye amafaranga adafite aho arabika. Ntabwo igisubizo cyacu kiri mu byo twifuza ko tubona. Uwihangana akagize imperuka niwe uzagenza ate? Niwe uzakizwa. Interuro tugiye kwiga ni interuro ivuga ngo isano iri hagati y'ibigeragezo n'ubukirisito. Ese ubukirisito n'ibigeragezo bipfana iki? Kuki ari ngombwa ko abana b'Imana bageragezwa? Ariko duhindura imvugo, kubera iki mwarimu atagira impuhwe ku bana yigishije amezi 3 akayasoresha ikizamini? Ubwo noroheje urugendo, ubwo mo hagati hari ibintu ntwikiriye. Kuki mwarimu atagira impuhwe ngo avuge ati mwa bana mwe narabigishije igihembwe cya mbere, igihembwe cya kabiri n'icya gatatu, mwese uko mwize nimwimuke? Ntabwo mwarimu yaba afite ukuri. Arasabwa kuzana ibigeragezo, kugerageza abanyeshuri be ngo arebe ko bafashe amasomo neza. Ni ibigeragezo yanyuzemo. Ntabwo Imana yandikira umuntu w'Imana ubusirikare ko abutsinze atanyuze mu bigeragezo. Kera nigeze gushaka ubusirikare muri 70, muri 77. Ndi umujeni rwose w'imbaraga, ariko nabona uko abasirikare bari kugenda ari abasore bafite imikunjo, imyenda yabo bubashwe, ngomba kuzabaho. Ikizamine cyo kwandika examen écrit ndayitsinda, ndazamuka. Amina rero iraje. Ndazamuka mu gupima ibizigira ndatsinda, ahantu hose physically ndatsinda. Banshira mu bagomba gukora ikizamini giheruka, twagomba kukirangiza tukajya ahitwa muri CI. Muri CI niga ko muri Bugesera niho baje kwitoreza kuba abasirikare nyabo. Hariho rero ikizamini cyo kwiruka ibirometero 36. Bati rero abo twamaze kwemera mugiye kwiruka ibirometero 36. Kwari ukuva mu kigo cya gisirikare cya Muhoza hariya i Musanze, tukiruka ahantu hari ibirometero 18 kugera ku cyahoze ari komine Nkuri, ubu ni akarere ka Nyabihu. Ukiruka ibyo birometero kandi ukabihindukira ukagaruka. Ubwo rero turaca umurongo, twirutse turi abasore 200. Bati: "Rero turafata abantu 50, ubwo rero muriruka mugaruke, murinjira turi kubara, nitugera kuwa 50, abari inyuma y'uwo 50 mwikomereze urugendo mujyi wanyu." Ifirimbi yo kwiruka iravuga, maze dushiraho aya gisore. Buriya rero hari abantu birukaga wagira ngo muri bo nta magufa arimo. Turangije ibirometero nka 5, nari maze kuba nguwa 80. Turashwekura, turiruka, ndavuga ni ntabwo ndagarukira. Abazi uriya muhanda ugana i Rubavu, ndenze icyari komine Mukingo nerekera ahitwa mu Byangabo, mpura n'uwa mbere agarutse. Ndi karabaye tu. Ndenze indi metero magana angahe, mpura n'uwa kabiri, mpura n'uwa gatatu, mba mpuye n'uwa kane. Ntaragera muri Byangabo centre, mbona bamaze kuba 10. Ku mutima ntinarangaye, nanjye nkatiraho. Mba nkatiyaho, mba mbaye uwa 11. Kubera iki Imana izatanga ibizamini? Kubera iki se? Uhereye ku gihe cya Yohana Umubatiza ukageza none, ubwami bw'ijuru buratwaranirwa, intwarane zikabugishamo iki? Hakuna mchezo. Mwebwe kuko muzi byinshi, ndababwira n'ibindi. Nanjye ngatira aho ngaho, ab'inyuma yanjye ntangira kubareba inyuma, ntimurasigaye, ndagiye. Ngeze mu Gataraga, uwari uwa 10 na kangahe abanyuzeho, ndabara. Ngeze mu Ruvunda, undanyuraho. Ngeze Yawunde, undanyuraho. Ariko uko byagenda kose nari nkiri mu mibare myiza. Bigeze mu mibare y'abantu 20, muranje mba ndinjiye, ninjira ndi umubare wa 20. Ubwo inyuma yanjye rero hasigaye iyo 30. Ndi icyitegerereza mu kwiruka. Ndi mu mibare idakojeje isoni. Bo barinjira, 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 bageze ku wa 49, uwa 50 arinjira, batambika igiti. Hari abahungu baje biruka bari gupiganwa n'ayo niyo minota, baguye barambaraye imbere y'ikigo kuko batinjiye. Umwe muri abo umwanya we ni njye wari wawibye. Basi nimutahe, ntakunda. Abatsinze rero, twe turi mu kigo turi kwidunda. Ubwo rero twagomba kujya mwakomanda umwe umwe, umwe umwe, bandika aderese yacu ngo badukorere nimero z'uko tuziga muri CEI i Bugesera. Uwa mbere arinjira, uwa kabiri arinjira, uwa gatatu arinjira akagaruka, uwa kane kinjira akagaruka, akagaruka. Nanjye mba ngezweho, mba ndinjiye, ngeze imbere ya komanda, arambwira ati: "Nyereka ukuboko kw'iburyo." Ye kiri ukuboko, naho ubwo uwirukaga akagerayo wese bamutereraga kashe hehe? Ku kuboko. Reka mbabwire, inshuti zanjye, buri wese mu buzima aje agira itariki yo kumwara. Waba warize, utarize, uri umukire, uri umukene, uri umuyobozi uyoborwa, wabyumva utabyumva, iyi si ntabwo uzayicika utamwaye, ntabwo bishoboka. Uzamwara. Nyereka ukuboko kwawe. Amaboko yanjye uko nari narayakarabye niko yari ameze, ariko nagize mu batsinze, ndi mu mubare w'abageje bate. Kuki Imana izagerageza itorero ryayo? Kuki izariha ibizamini kandi ikareba n'ibimenyetso byo yabahaye ko babifite? Ntumbaze ibyakurikiyeho, nabishize mu nshamake ngo buri wese azagira itariki yo kugenza gute. Najugunywe mu cyobo cya metero 3, nakimazemo iminsi 3. Bangiriye impuhwe baza kunkuramo, ndataha, ntaha amara masa. Twese ubuzima bwa gikirisitu turi abakaturika, twararimbaga ngo twaremewe kuzaja mu ijuru, niho twese tuzabaho iteka. Wapi? Uhereye ku gihe cya Yohana Umubatiza ukageza none, ubwami bw'ijuru bugenza bute? Buratwaranirwa, intwarane nazo zikamigishamo iki? Imbaraga. Yakobo igice cya 1 umurongo wa 12. Hahirwa umuntu umuki, mu ndebere ko handitswemo umuntu. Yakobo 12 1 1 umurongo wa 12, mu ndebere ko handitswemo umuntu. Umuntu arimo. Hahirwa umuntu wihanganira iki? Ngo ibigenza bite? Hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza. Murebe interuro uko ivuga: kuko namara kwemerwa, namara kugeza gute? Namara gutsinda ibyamugerageje, azagenza ate? Azahabwa iki? Ikamba rigenje rite? Ritangirika, iry'Imana yageneye bande? Abayikunda. Ab'Imana ikunda irabacaha ikabagerageza. Nta muntu n'umwe uzajya mu ijuru atanyuze mu bizamini bya Yesu. Ntawe. Ibizamini bya Yesu tubikora ryari? Hari igihe ikigeragezo cyiza ari ishuri ry'ibyo wakoze ngo urebwe yuko wihenze mu mibereho. Hari n'igihe cyiza ari icyo gukuza ibikurimo ngo bigire imbaraga. Nasomye igitekerezo cy'igisiga cyitwa kagoma cyangwa ikizu, barabyanditse mu bitabo byacu. Iyo kimaze kugira abana cyangwa abashwi bacyo, niba nacyo kigira abashwi sinzi uko bitwa, iyo kigiye gutangira kubatoza kuguruka, ngo kibarambika ku mababa yacyo kikazamuka hejuru, kikajya hejuru aho ibisiga birangirira, maze bya byana kikabirekura. Ibyamenyereye guteta rero niho byigira kurambura amababa, bikikaraga mu kirere, bikikaraga. Nuko rero nyina, kuko izi ko nibyihonda hasi birapfa, bitari byamenya kuguruka, ngo irihuta ikabitanga, ikarambura amababa bikagwaho. Niko nasomye, ngo bikagwaho, ariko ikongera ikageza ite? Ikabisubizayo. Hari igihe Yesu aba afite abana be akabajyana mu bicu hejuru mu buzima bw'ikirere, akabarekura buri wese akizana. Niba warabaye umutoza waritoje neza rero mu Mana, ibyiringiro byo bizagukomeza. Nta na rimwe Imana izemera kujyana abantu mu ijuru b'abanenganenzi n'abatagira icyo bitaho. Uzaja mu ijuru wese, Imana izamukuba, izabatunganya, izabacura nk'ucura ifeza, izatwika ibuye rihondwe. Inyundo y'Imana izavuga mu itorero mu gihe cy'ishungura n'ibigeragezo. Neretswe benshi batakaye ku nzira, basaga n'abatarigeze bamenya Imana. Hari igihe ikigeragezo kimwe kiguhereza ikindi, ikindi kikaguhereza ikindi, ikindi kikaguhereza ikindi, ikindi kikaguhereza ikindi, umuntu agatangira kwinuba, atari ubu nabiziye mikiwe. Murambure yo ngira icyo muvugaho. Mbese abageragezwa ni abanyabyaha? Reka da, n'intungane zirageragezwa. Reka ngira icyo mvuga kuri Yobu, mbanje gusoma izi nteruro. Mu gihugu cya Usi, igice cya mbere, hari umuntu witwaga Yobu, kandi uwo muntu yari umukiranutsi utunganye, wubahaga Imana akirinda ibibi. Nuko abyara abahungu barindwi n'abakobwa batatu, kandi yari atunze intama 7000 n'ingamiya 3000 n'amapfizi yo guhinga, indogobe z'ingore 500 n'abagaragu benshi cyane. Uwo muntu yari akomeye kuruta abantu bose bo mu burasirazuba. Umva uyu mukire, umva uyu mutunzi. Hari ibyo nja ndeba nkibwira mu mutima wanjye, ndi kwirwanira intambara z'ibyanjye. Abaririmbyi njya nkunda kuganira nabo, nkabuza ndari ko mwaja muricisha bugufi mukitonda. Hari abo njya mbona yaraguze agasaha, ntibakaguraga ibihumbi bingahe agasaha. Hari udusaha tw'imihondo tw'abagore nanga abagabo, maze yaba yarakaguze, afashe mikorofone hano cyangwa hano, maze muri bya bimenyetso byabo agahora azamuye akaboko kariho isaha. We nkamureba bagari kwirebera agafilimi, yeyeye, abantu ntibazi icyerekezo bibereyemo. Umuntu yakubaka akazu hano mu mujyi, agasiga amarangi, ati: "Yeye, abantu bari kumenya iwanje aho arihora." Yobu yari umukire. Ntabwo nzi ko dufite abakire hano mu Rwanda bari ku rwego rwa Yobu. Reka mbahe urugero ukuntu yari aremereye. Ngo nuko abyara abahungu barindwi n'abakobwa batatu, kandi yari atunze intama 7000. Yari atunze intama iki? Ibihumbi bingahe? Birindwi. Uri gukeka ko yaragiraga mu isambu z'abandi baturage? Yari afite isambu itunze intama zingahe? 7000. Reka nze nkwereke ukundi yari ameze. Kandi ingamiya zishinzwe iki? Ingamiya murazizi, ni izo gutunda imiki? Imitwaro. Uwabigereranya nk'amakamyo za rukururana zitwara ibicuruzwa. Yari afite ingamiya zingahe? Ibihumbi bingahe? Bitatu. Umva, nazo zararyaga. Kandi yari afite n'amapfizi yo guhinga angahe? 1000. None se zahingaga akarima kangana iki? Reba amapfizi acometseho imashini zihinga 1000, aho ziriwe zirahinga umunsi wose. Ninde ufite iyo sambu ahangaha? Aho intama zarishije ntabwo ari ingamiya, ntabwo ariho amapfizi yahinze, wapi. Ahubwo aho zahinze, imyaka yeze, za ngamiya ziri gutunda imitwaro. Ngo yari afite n'abagaragu benshi, nta no kubabarura. Urabona bari bangahe? Bibiliya yavuze ngo uwo muntu yari umutunzi uruta abantu bo mu bihugu by'Abarabu bose, hariya mu burasirazuba, muri za Irani na za Irake, yari abarushije bose. Ariko yari intungane. Mbese uwo muntu Yobu yari icyitegererezo mu bantu bose. Muzarebe amasengesho ye, uko yasengaga buri munsi. Abana be bari baratese. Abana b'abakire baratetaga, bakagira ngo ibyose afite ni ibyabo. Aba bahungu birirwaga bari guteta, bari kwikoreshereza ibirori, bapfiriye rimwe, hadasigaye n'umwe. Bapfiriye rimwe, hadasigaye n'umwe. Ibyari biri gushaka Yobu nibo byahitanye. Reba gupfusha abana 10 ku munsi, ingamiya zose zigapfa, abagaragu n'abahinzi n'ababagazi bose bagapfa, ingamiya zose, nta na kimwe usigaranye. Baje kubimubikira, baramubikira, baramubwira, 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 barakurikirana uko Yobu arumviriza, kuko yamenyereye kubana n'Imana, arabyumviriza. Bari gusimburana, bari gusimburana, bari gusimburana, bari gusimburana. Nasomye amagambo avuga ngo igihe izo ntumwa za Satani zazaga kubikira Yobu, ndazita iza Satani, ngo ninje warokotse wo kuza kubikubwira, ninje warokotse wo kuza kubikubwira, ninje warokotse wo kuza kubikubwira, nsigaye nje nyine ngo nze mbikubwire. Abageze no ku bana Yobu, abana bawe bari gusangira banezerewe, haza umuyaga ukubita inzu irahura, serwakira irayisenya, abana bawe nta n'umwe wasigaye n'abagaragu bawe bose, ninje urokotse wo kuza kubikubwira. Ngo Satani yaraje ahagarara impande za Yobu, amuhagarara iruhande ngo arebe umusozo wa raporo uko arawufata, ngo ijambo aravuge bwa nyuma ariryo aje kubwira Imana ngo nsize mutsinze. Soma ku murongo wa 20. Maze Yobu ahera ko amaze kumva izo ntumwa zose, maze Yobu ahera ko arahaguruka, ashishimura umwitero we, arimoza, yikubita hasi, arasenga ati: navuye mu nda ya mama nambaye ubusa, nzasubira mu nda y'isi ntaco nambaye. Uwiteka niwe wabimpaye, kandi Uwiteka niwe ubitwaye, izina rye rihimbazwe. Ngo Satani yaguye igihunya agira ubwoba ati sindabona umuntu nk'uyu ku isi. Ashimye Imana nta kintu asigaranye, kuko kenshi Satani yibwira ko ubutunzi mufite cyangwa dufite ari byo byiringiro byacu birenze ijuru. Niyo mpamvu icyo kigirwamana hari igihe kizashungurwa, ibyo twibwiraga byose bigashira, tugasigarana icyo twahamagariwe. Yobu ashimye Imana, aravuze ngo izina ry'Imana nirishimwe. Yaravugaga ati nanjye ndigendera amahoro, reka ndangize urugendo neza. Iwacu hari igihe umushumba akwibiraga ubwatsi wari waritereye. Hari iwacu tugifite aborozi badateraga ubwatsi nyine, akajya arigora ko gutoza ubwatsi bw'abandi. Hari igihe usangaga bacunze mu rukerera nanga ku isabato, niho bakunze kutwiba twebe mu cyaro. Ubazi ko twagiye mu rusengero, wataha ugasanga ubwatsi bwose babukogose, ugasanga umuntu yikoreye yatonganye, ijano ryaguye, ati harapfa abantu. Ariko Yobu we yari ahagaze aha ngaha, aravuga ati Imana igeze ite ishimwe. Matayo 24, Yesu yavuze byinshi, ari interuro imwe yakoresheje nshaka ko tumara umwanya muto tuyireba. Yavuze ibigeragezo bizaba ku isi, aravuga uko bizakurikirana. Ariko Matayo 24 Umva interuro yakoresheje ahangaha ageze ku murongo wa 13, avuze biriya byose, nuko aravuga ati: "Rero ariko uwihangana akageza imperuka ntuzagenza ate?" Abafite igitabo cyitwa Inyandiko z'Ibanze, muzasome amagambo ngiye gusoma. Dushobora kutazahuza amapaje. Muzasome mu nteruro yitwa "Kugeragezwa ko kwizera kwacu". Ufite bene iki ngiki rero, ku paje ya 60, Inyandiko z'Ibanze. Isubi yo hepfo: Imana yanyeretse ko yahaye ubwoko bwayo igikombe gisharira bugomba kunyweraho kugira ngo ibweze kandi ibuboneze. Imana yanyeretse ko yahaye ubwoko bwayo igikombe gisharira bugomba kunyweraho kugira ngo ibweze kandi buboneze. Intego y'Imana ni ukutweza no kugenza gute? No kutuboneza. Mu nzira yo kwezwa no kubonezwa harimo ibigeragezo. Uzabisanga ku kazi aho ukora, uzabisanga aho ucururiza, uzabisanga iwawe mu rugo, uzabisanga mu baturanyi bawe, uzabisanga ahantu uzajya hose. Reka nkubwire, n'aha mu itorero birahari. N'aha ngaha mu itorero birahari. Iyo ugize amaso mazima urabibona, ukavuga uti: "Iki ni ikigeragezo, ngomba kugitsinda." Ni ikinyobwa gisharira, kandi bashobora kugitera kurushaho gusharira kubwo kwivovota, kwinuba no kwiganyira. Abafite iki gitabo, uko ndi gusoma niko byanditse: bashobora kugitera kurushaho gusharira kubwo kwivovota no kwinuba. Iyo ikigeragezo ucivovoteye, uba ucongereye imbaraga. Kera mu Rwanda habagamo amapingu, sinzi niba kibaho, simperuka kuyambaraho, nta n'ayo ndi gusaba. Hari amapingu afite kamere, barayakwambikaga bakagenekereza, bakegeranya, ariko ishano wagiraga kwari ukwiha gusa n'uri gukurura. Ayo mapingu yari afite kamere ko nukurura utya, imashini iragenza ite? Irongera. Kandi yabaga ifite amenyo. Nukurura iragenza ite? Irongera. Byagusabaga kwicisha bugufi nka Bikira Mariya wo kukarwaza, ukareba iki kigozi, kuko mu kigeragezo iyo ugiteye imigeri kirongezaga. Asigaye waba guca ukihangana ugategereza. Reba kwirirwa wigengesereye ngo utagira utya, ahubwo ukegeranya cyane kugira ngo udakurura amenyo agafunga. Reka mbabwire, iyo ikigeragezo ucivovoteye, hano muri iyi nyandiko haravuga ngo uwivovoteye ikigeragezo cya mbere. Hari abambajije iki kibazo, nimurebe inyandiko aho iri, ngo: "Mbese ibyo bintu birahari?" Niwivovotera icya mbere, uwo nguwo aba agomba guhabwa icya kabiri kirushije icya mbere gusharira. Wa ni umwizera rero, iyo wivovota ikigeragezo cya mbere, ukivovota, uhabwa icya kabiri kirusha icya mbere gusharira, maze icya kabiri nacyo kitagera ku ntego, ugahabwa icya gatatu kirusha icya mbere n'icya kabiri gusharira, maze n'icya gatatu wakwiha gusharirirwa, akakongeza icya kane. Icya kane narasomye muri iki gitabo, ko ari cyo cya nyuma: iyo wivovose ku rwego rwa kane, ngo Uwiteka araguta, ngo uyu ntabwo akiri uwanjye, niyigendere, agende uko yakabaye, akagukura mu gitabo cy'abazaraga ubugingo, ukavamo, ntiyongere kuzumva isengesho ryawe na rimwe. Hari abaje bambwira ngo impuhwe z'Imana ngo zihoraho. Nibyo, ndabyemera, impuhwe z'Imana nibyo nyine zihoraho, ariko zishobora kuba zihoraho zitakiri izawe, ziriho kubera abandi, wowe utakiri mu murongo. Hari abo Yesu yamaze kuruka, atacita ku masengesho yabo, ibyo bakora byose bakaba bari kwidagadurira kuzarimbuka gusa. Igihe cyose uzumva umutima wawe utakigukomanga, igihe cyose uzumva nta nkomanga iguhamagarira guca bugufi no gusabana n'Imana, ukumva nta jwi rikiguhamagara, ukiberaho ko bisanzwe, cyakora ukibuka ko Isabato ibaho, ukibuka ko Bibiliya ibaho, ukayisoma rimwe na rimwe, nabyo bigutunguye ari uko abandi bazifashe, igihe cyose uzaba uri utazi gusengera umutima wawe, utazi guca bugufi imbere ya Mwuka Wera, ukumva icyumweru kirangiye nta busabane, nta gihe wahaye Yesu mu buzima bwawe, uti: "Iyi minota reka nyiharire Umwami wanje, nicarane nawe, reka mubaze icyo nshakaho," ukazaza mu rusengero nk'uko abandi babigenza, ndakurahiye, icyo ni ikimenyetso cyerekana ko Imana yamaze kukuruka, itakikwitayeho. Niba yaraguhamagaye igihe kirekire ukinangira umutima, jya uba amaso urebe yuko ubutandukano bwawe n'Imana butamaze kuba. Igihe cyose uzumva hari ijwi rikomeje kugukomanga, ibi byihorere, ibi bireke, ariko kumva urarwana inoti, Imana niko nagiye kubikora, byihorere, ukumva hari ijwi riguteshatesha buri gihe, uzamenye ko Mwuka w'Imana gikomanga ku mutima wawe. Ariko hari igihe uziberaho nk'igiti, n'ibyo bakubwiye uti: "Ah, bambwiye ndababwira, bandutse ndabatuka, yambwiye ndamubwira, ikindi nakoze si n'ikihe? Ko yambwiye nkamubwira, icyo nahemutse si ikihe? Ntacyo mbona." Imana izanyuza mu ruganda abo ibona ko bakwiriye ubugingo buhoraho. Badivantiste umunsi wa karindwi, ubu turi mu gihe cy'igerageza. Umuntu wese azageragezwa ku ce giti, ntawe ubasha kwakira abandi ibigeragezo. Reka mbahe ubuhamya nababwiye. Wa muntu nababwiye ngo twari turi kuganira nawe, tugahora turamucaha, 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 tunyabuna, nyabuna, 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 waje uritondera umudamu wawe, waje uritondera umufasha wawe, waje uramwihanganira, waje uragenza ute? Akatubwira ati: "Bene data, n'abaruhije igihe kirekire, none niba munyemereye, mureke tugurane abagore, murebe uko uwanje ateye." Aba bagabo twari turi kumwe, aba nahagaritse hano imbere, bo baramuzi, twari turi kumwe. "Tugurane abagore, murebe uko uwanje ateye." Eyi, reka mbabwire, nta muntu n'umwe uriho nk'umumarayika, twese turiho ku rugamba, yaba umugore, yaba umugabo, yaba umukire, yaba umukene. Hariho ugira ati: "Uwampa amafaranga nk'aya runaka, akareba ukuntu nanjye ndabintungane." Ahubwo uwayaguha n'itorero rikakubura burundu, ntuzagaruke. Hari uwifuza ati: "Uwampa nk'izi modoka zose zikaba ari izanjye." Ubu ngubu wakugerageza tugasohoka tuti: "Okay, ngizi imodoka zawe, twe turitahiye, ngaho jyana," ukaba ubuze abashoferi, ukaba ubuze parikingi, ukaba ubuze imisoro, ukareba ukuntu urazengerera mu mutwe. Umugabo w'iwacu yibye miliyoni y'abazungu, abazungu bari gufotora bayabonye amashakoshi yabo, amafaranga yari arimo aba arayabonye, arayaterura, arayirukankana, Arayareba ati: "Aya ndayabikahe? Aya ndayabikahe?" Ageze iwabo aba ngo hari ahantu banikaga inkwi cyitwa urusenge. Aragenda ayapfunyika mu gapapuro, ayashyira ku rusenge hejuru aho banikaga inkwi z'iwabo. Asohotse ageze nga hariya ati: "Barayabona." Asubirayo, aba arayakuyeyo, ayajyana aho baterekaga ikibindi kirimo amazi, aracukura, ashyiramo, aterekaho ikibindi. Aba aragarutse, arebye abona turiya dutaka, ati: "Bararebayo." Aragaruka ayakurayo, aba arayamanukanye mu masaka, mu itumba ry'amasaka. Arayamanukana, ageze nko mu ndego ya gatandatu, aracukura, arayahamba, aratwikira. Aba aragarutse, araza, ageze hirya y'isambu, arebye aho yanyuze, abona hari umuraho, baraheraho bayagereho. Ati: "Ishano riraguye." Abasubiye. Abamubonye batari ko: "Uyu muntu yabaye iki? Uyu muntu yabaye iki? Kiriya kintu ari kuzengurukana ni igiki?" Yaje aja ku rusenge, arahava aja munsi y'ikibindi, arahava aja mu masaka, aragarutse. Iki kintu ari kwirukankana ni igiki? Aba yikozeho, baramukurikirana bati: "Wabaye iki?" Basanga yikoreye amafaranga adafite aho arabika. Ntabwo igisubizo cyacu kiri mu byo twifuza ko tubona. Uwihangana akagize imperuka niwe uzagenza ate? Niwe uzakizwa. Mu gihe umurimo uzaba wenda kurangira, abantu bake bakomeye baziyinjiza mu murimo. Mu gihe umurimo uzaba ugeze igihe ku nkengero zo kurangira, abantu bamwe baziyinjiza mu murimo. Ni abantu bazumva ko bihagije kandi batazishingikiriza ku Mana, bityo nayo ntizashobora kubakoresha. Imana ifite abagaragu bayo babiringirwa. Abo ngabo mu gihe cyo kunyeganyezwa no kugeragezwa nibwo bazagaragarira abantu. Hari abantu b'agaciro katagaragara batigeze bapfukamira Bali. Ntabwo bigeze babona umuco mwinshi nk'uwo twahawe twebwe. Bishobora kunyuranya n'uburyo benshi bishobora kuzanyuranya n'uburyo bugezweho. Igihe Imana izashungura itorero ryayo kugira ngo Imana igaragaze abo bantu b'indahemuka bari mu itorero, bishobora kuzanyura mu bintu bidashimishije kandi bibabaje. Nyamara izo ntungane zizakomeza gushikama iteka ryose. Nubwo bazanyura mu bigeragezo bikomeye, kandi ntibari abantu bagaragara mu itorero ko ari abantu b'ibitangaza, bakomezaga kubaha Imana yabo nubwo bari abanyantege nke mu bigaragara. Ariko uyu mwanditsi yaranditse ngo: "Mu gihe cya nijoro, mu gihe cy'amanywa izuba riva, buno ugiye hanze nta nyenyeri n'imwe wabona. Wahabona izuba, ariko iyo ijoro ribuditse niho n'utunyenyeri dutoya tugaragaza umuco watwo." Ngo izo nyenyeri ntoya zizagaragara muri icyo gihe cy'ibigeragezo. Igihe ntikiri kure ubwo ibigeragezo bizagera kuri buri muntu wese. Igihe ntikiri kure ubwo ibigeragezo bizagera kuri buri muntu wese. Muri icyo gihe nibwo izahabu izatandukanywa n'inkamba mu itorero. Ubu turicaye twese, ariko ibigeragezo nibyo bizerekana intungane n'izitari zo. Reka nshuti zanjye mbasabe iki kintu: kugira ngo twitegure kuzatsinda ibigeragezo, ni ukubana n'Imana buri munsi ubutagoheka. Uje ukiranuka ugeze ku gupfa, nanjye nzaguha ikamba ry'ubugingo ritangirika. Reka twerekere ku musozo dusoma muri Yakobo, urwandiko rwa Yakobo igice cya 5. Ndasoma mpere ku murongo wa 7. Nuko bene Data, mwihangane mugeze aho Umwami Yesu azazira. Ngo mugeze mu kwa kangahe? Mu kwa kangahe ra? Imyaka 40 yararangiye ndi mu rugamba rw'iby'umwuka, kuva muri 82 nta na rimwe nari nabona ubukristo ari ibikino. Mwihangane mugeze aho Umwami Yesu azagenza ate? Azazira. Dore umuhinzi ategereza imyaka y'ubutaka y'igiciro, ayirindira yihanganye kugeza aho azabonera imvura y'itumba y'umuhindo n'iy'itumba. Mube ariko namwe mwihangana, mwikomeze imitima, kuko kuza k'Umwami Yesu kubegereye. Ntimwitotombane bene Data, mudacirwaho iteka. Dore umucamanza ahagaze ku rugi. Abahanuzi bahanuye mu izina ry'Umwami Imana, mubakureho icyitegererezo cyo kurenganwa no guhanga no kwihangana, kugeragezwa no kwihangana. Muzasoma mu gitabo cy'Abaheburayo, muzarebe abantu ibyo bihanganiye. Kwihangana kwa bari abantu b'Imana ngo tugomba kubakuraho icyitegererezo, ariko ndebaga ibyabo nkavuga ndaharya ubu ngubu uzadutereka ahangaha. Igihe Abaheburayo bageragereshwaga ibi bigeragezo, ahari twabasha kubitsinda. Mu Baheburayo igice cya 11 muzabasome mubarebe abo bose ku murongo wa 13 bapfuye bacizera, batarahabwa ibyasezeranijwe, ahubwo babiroraga biri kure cyane, bakabyishimira, bakavuga ko ari abashyitsi n'abimukira muri iyi si. Abavuga batyo baba berekana yuko bashaka gakondo. Nuko rero iyo tugiye tugasoma ku murongo wa 35, abagore bahabwaga ababo bapfushije bazutse, abandi bakicishwa inkoni ntibemere kurokorwa, kugira ngo bahabwe kuzuka kurushaho kuba kwiza, abandi bakageragereshwa gushinyagurirwa no gukubitwa ibiboko, ndetse no kubohwa no gushyirwa mu mazu y'imbohe, bicishwaga amabuye, bagakerezwa inkerezo, bakageragezwa, bakicishwa inkota, bakazerera bambaye impu z'intama n'iz'ihene, banyazwe byose, bakababazwa, bakagirirwa nabi, yemwe n'isi ntibari bakwiriye kuyibamo, bazereraga mu mashyamba no mu bihonomanga no mu mavumo no mu masenga. Abo bose nubwo bamaze guhamwa n'Imana kubwo kwizera kwabo, nyamara ntibaragahabwa ibyasezeranijwe, kuko Imana yatugambiriye ikirushaho kuba cyiza, kugira ngo abo badatunganwa rwose tutari kumwe. Mbese twe tuzaba twiviriye mu munyenga, turi kwihaganyura umuceri mu menyo n'amavuta? Wapi, iyi nzira banyuzemo niyo tuzanyuramo. Namwe bari ko mwihangana, mwibuke yuko abihanganye tubita abanyehirwe. Ni umurongo wa 11 wa Yakobo 5. Mwumvise ibyo kwihangana kwa Yobu, kandi muzi ibyo Umwami Imana yaherutse kumugirira, kuko ifite imbabazi nyinshi n'impuhwe. Ntabwo impuhwe z'Imana zigendera mu kudutetesha, ahubwo tunyura mu bitugerageza, ariko akatubwira ngo mwihangane, nzaba ndi kumwe namwe iminsi ngahe yose kugeza ku munsi w'imperuka. Namwe muba ariko mwihangana, ikitugerageza cyose Imana irakizi, nta na kimwe kizatugeraho Imana itakibonye. Ibyo nababwiye muri iyi minsi bamwe batari kubyizera, nta na kimwe kizatugeraho Imana itabonye ko gihari. Ntabwo izatangira ibitugerageza ngo tutababara, ahubwo ikizaduha ni ukubyihanganiramo. Reka nje namwe twihangane, tubisabe. Yesu arabifite kwihangana, niwe wihanganiye ubwanzi bw'abantu, yihanganiye umusaraba n'isoni zawo, aduha agakiza gaturutse ku musaraba. Tuzakabona rero tunyuze mu bisa n'ibyabereye Karuvari. Reka igitambo cya Kirisito kitubere kwihangana iteka ryose ku bwa Yesu Umukiza wacu.